Amaji, ujya wemera abantu bakugira inama? Bazigire bene wabo se, njyewe baranshakaye? Noneho ntabwo ujya wumva inama z'abantu? Njyewe inama nazumva, ariko hari umuntu uza akakugira inama nawe atigiriye. Aha, ariko wigeze kugira agahinda gakabije? N'ubu ndagafite. Rocky, noneho uremera kuba intama muri Kigali se? Kigali nabamo ikirura. Kubera iki waba ikirura muri iyi Kigali? Muri Kigali nagerageje kuba intama kenshi, barankandagira, barandya nyine nk'uku nguku. Iyo ubaye intama baragushorera, bakareka bakakubaga nyine tu. Ubwo se bisaba iki? Bisaba rero rimwe na rimwe ko nawe uvuga ati: "Reka nshyiremo agahu k'ikirura, tuhanyurane umucyo nyine." Kubera iki se kandi? Kuko kandi nawe urabizi, ukomeje kuba intama cyane y'abana. Tukiri aho, ikibazo cy'abantu ni ikihe? Abantu ikibazo cyabo, iyo uberetse ko uri umwana mwiza, waciye bugufi, wabubashye, wabakoreye ibintu byose bashaka, Ese ntibagushimira? aho kugira ngo bagushimire, bavuge ngo uri umuntu mwiza, ufite umutima mwiza, nka kuriya nyine tuvuga ati: "Yesu ni umwana w'intama," wenda urugero ni Ubwo se ho bakubona ute? Bo bakubona nk'ikigoryi, Abanyakigali rero. Niyo mpamvu noneho umeze utyo? Nicyo kibazo rero, niyo mpamvu rimwe na rimwe uhita utaha agashusho k'ikirura, tukagira serivisi zimwe na zimwe wima abantu. Niko yaka, k'ejo bundi nari nakubuze, wari wagiye he? Twagiye hariya korodoro, umuntu angurira indaya. Wari uri kumwe nande? Nzovu yaraje yicara ku rugi abara iminota. Ubwo se yayibariye kuki? Bariye kuri telefone. Ubwo se yabaze iyihe minota? Abara iyo nambaye Prudence, abara Ubwo se urangije yakubwiye ko ukoze iminota ingahe? Arambwira ati: "Yaka, 10 urayikoze," ngo nkuyemo iyo wabanje kwambara, iyo wabanje kwiyambura, ngo 10 urayikoze. Ubwo se warasohotse umusangahe? Narasohotse ku rugi nsanga yicaye ku muryango ari kwibarira kuri telefone. Ubwo se ho umupuri warawiguriye? Kandi umuntu wari unguriye umupuri. Reba, Nzovu yicara ku muryango, aravuga ati: "Ndayibara." Jessica, ntacyo ufite cyo kumbwira se? Sasa rero reka mbabwire, hari na twa duhungu turi hariya twiregaje, twireze. Utwo duhungu se dukora iki? Turacyaterura riteri yo mu rugo mu madebe, turi kumvikana, agatuza karaje, ariko ako gatuza iyo amaze kukarega, Ese ko gatuza iyo amaze kukarega akora iki? ajya kuryama. Uri kunyumva? Ndi kukumva. Ajya hehe? Ajya kuryama. Ajya kuryama. Yego. None izo mbaraga n'uwo mubiri ari gukora atakoresha ngo akoreshe n'ayo maboko? Ese ayo maboko azayakoze iki? Ayo maboko ngo azayateruza abakobwa da, my friend. Aha ngaha twibira ibanga da. Ndagira mbibira ibanga ry'iki kintu: abakobwa ntituzongere kwiyemera ngo ntitwakunda umuhungu udafite amafaranga. Kubera iki? Umuhungu badakunda ni uwabuze byose nk'ingata imennye. Ngo iki maraya we? Nawe ejo byarangira kumenya umwoyo ahubwo uturikije. Urabeshya. Genda azakuvamo inyuma, ni inyuma, ni umwoyo. Ingaruka zabyo ni izihe? Ingaruka zo kuribwa mu mwoyo se muraziyobewe? Abantu bagenda bambaye pampegisi, ingo z'abantu zirimo amabyi. Rata muko, wowe ubona impamvu abasore badashaka ari iyihe? Nuko ibintu byose bakeneye babibona. Kuki se mubibaha? Ko nabo baduha ibyabo. Ubwo ni ukuvuga ngo ni mpanguye. Kigali we share. Buriyane, rata ngo hari abantu bameze bate? Hari n'abantu ngo bambara Prudence, byageramo hagati ngo akagucunga umuntu yaryoye ngo akayikuramo, ntumenye wagwanye. Ah, izo ni renge, niwongera kumpa noneho nanjye nzahita nkakuramo. Ningufata wakuyemo agakingirizo. Iryo ni iterabwoba sha. Nkazagufata wakuye hano akantu na kamwe, nkarunguruka gutya ngasanga wagerageje no kwikuramo. Uzakora iki se? I'll kill you. Yakaba harambwiye ngo urabipa. Ngo ndangiza vuba. Urangiza vuba nyine, ubundi wajya ukora ibyo ashaka. None se shaka ngo ndamugwe mu maguru, njyewe njye gukoresha imbaraga ntafite njye? Kubera iki nta mbaraga ufite? Nateruye ibyuma njyewe, niba ari nibyo njyewe yanjijije, ntabwo mutindaho. Wamubwiye se akishakira abandi? Agenda ashaka abayede, naho ngiye rwose nta mbaraga nifite, sinzagwa mu maguru y'umuntu ngiye. Diane, ngo bimeze bite wowe? Si umuntu muri kuryamana wabyakagukoraho. Gusa wumva bimeze bite? Shawa, wumva ewana isi yose ari iyawe. Ukumva se byagenda bite? Uba wumva nayo yayashyiramo yose akajyamo. Oya, winjijisha, banza nyine umbwire bya bindi by'abakobwa banyara. Abakobwa, umukobwa unyara cyane cyane, hari abakobwa nyine baba basanzwe batanyara pe. Ese iyo ubonye umubebe anyara? Ariko iyo umubebe anyaye, akenshi na kenshi akiri umubebe. Gusa biba byagenze bite? Hari igihe aba ari amahirwe, ariko hari n'igihe aba yarakuyemo inda. Ubundi abakobwa bakunda kunyara cyane cyane abakobwa baba barakuyemo inda n'abamama. Ariko hari ntashonje. Ka kajwi, umwaka urarangiye sha. Umwaka urarangiye, abazungu urarangiye, mama ngo waguze agasambu yege. Aha ngagira icyo ubwira bwa bukobwa bwigize ubusongi muri uriya mwaka ushize. Bwa bukobwa bwigize ubusongi uriya mwaka ushize, ubu ngubu abana bari koga. Nagize ngo hari icyo bakora. Usibye kuzerera ukirirwa ubungana ku kadigi kameze nk'akabarwayi ba bwaki, ni iki wavuga ngo wagezeho? Icyo bagezeho ni iki se ubwo? Ikintu wasevinze ni za videwo za wa muhanzi wo muri Mozambique waheneye mu bakwe. Wowe hajya ko ntari kumwibuka? Umwe wanitse ubuzutu hanze. Hajya ubundi muri uriya mwaka ushize bari bavuze ngo iki? Ngo 2025 ngo nzaba mfite amafaranga, ari he? Ahubwo se ubu si batangiye kuvuga ngo umwaka wa 2026 uri umwaka wabo? Kandi watangiye kuvuga ngo umwaka wa 2026 ngo ugiye kuba umwaka wanjye, ngiye kubona amafaranga. Miki, hanze aho uri kubona abasore bameze bate? Hano hanze harimo abasore badafite isoni zo gusaba amafaranga abakobwa. Ariko se turetse ibyo, ho kuki uyasaba umuhungu? Abakobwa dusaba amafaranga umuhungu tudakunda, ntibazakubeshye. Mama, ndabyumvishe. Umuntu ukunda, aho kugira ngo umusabe wamuha. Ubwo ni igihe cy'abagabo tugomba kumenya. Icyo cyo igitsina gabo mugomba kukimenya. Ubu aga ntiwamukuye, ntiwamumaririje. Ewe, igihe namaranye na aga tutari abana, nanigeze mwaka amafaranga. Binsubiriremo neza, ngo abakobwa musaba amafaranga abantu? Abantu, umuntu udakunda niwe uwaka amafaranga, yanayakwima mu gashwana. Nuko se ubwo mwashwana? Ukarakara. Ufite umukobwa ukwaka amafaranga, menya ko atagukunda. Ngewe yanyatse mpita mubwira ko phone yazimye. Wowe ujye ubabwira ko umubare w'ibanga wifunze.